Ko nisonge yashyira abasitari kabisa. Salama Mico. Salama Pazo. Ngo bimeze gute? Fo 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 fo. Njye ubu man mba mvuye muri studio, icyo bita kuririmba. Kuririmba, wajya uririmba ariko ntukaririmbe, man. Akira nakugurire. Hey! Sonkani mba nasokewe. Senkani se batakoreye niba Ariko nyaguhaye wabaje. Wisakuza aho ngaho. Nasokewe nabike. Aho ruguru se ngo bimeze gute? Muyoni iki? Eh! Fire fire. Fire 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 fire. Mwe waje ho kabyara. Sa musensi burati ni akaruru mvugirije se? Nako nako. Nari Nako. narigize ngo ni bya bitoki twibye. Ash, hano. ash, Akaruru. Haruguru mwe n'ikigabo gifite intege mu menyo. Urakizi se? Uravuga wa wundi? Ubwo wasanga ari we. Njye uwamaye iriya ndamana. Uwo mvuga se uramuzi? Bamwita Munyabizi. N'uwo nanjye ndimo mvuga. Yewe data, afite inda sha. Yari iriya nda njyewe wayi. Afite inda. Ukujya nyikara. Ariko se aya magongo inda yajya hehe? Ariko ngiye kubita inda nkayikubita ewa nkayitigisa. Iryo romba se ririho? Anigendere Pazo. Sha, comoka comoka. Sawa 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 sawa. Nari. Bita petit, bita petit. Cyakoze uriya musenzi araheba cyangwa ziriya nkweto nizo nsigaje kugura gusa. Ipantaro nziza ariko agenge gusa nzabona ahantu azanitseho gusa. Kibagiye ko n'iradiyo yacu ari njye wayigura. Eh, bye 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 bye. Uturize zo oya na.